Itangiriro ibice 22. Imana igerageza Aburahamu imutegeka kuyitambira Isaka. Hanyuma y'ibyo Imana igerageza Aburahamu iramuhamagara iti Aburahamu. Aritaba ati karame. Iramusubiza iramubwira iti jyana umwana wawe w'ikinege ukunda Isaka ujye mu gihugu cy'i Moriya umutambireyo ku musozi ndi bukubwire abe igitambo cyoswa. Aburahamu azinduka kare kare ashyira amatandiko ku ndogobe ye ajyana n'abagaragu be babiri na Isaka umwana we. Yasimwa izo kose igitambo arahaguruka ajya ahantu Imana yamubwiye. Ku munsi wa gatatu Aburahamu arambura amaso yitegereza aho hantu hari kure. Aburahamu abwira abo bagaragu bati musigarane hano indogobe jye n'uyu muhungu tujye hirya hariya dusenge tubagarukeho. Aburahamu yenda za nkwi zo kose igitambo azikorera Isaka umuhungu we ajyana n'umuriro n'umushyo bombi barajyana. Isaka ahamagara se Aburahamu ati data. Aramubwira ati ndakwitaba mwana wanjye. Aramubaza ati dore umuriro n'inkwi ngibi ariko umwana w'intama uri he w'igitambo cyo koswa? Aburahamu aramusubiza ati mwana wanjye Imana iri bwibonere umwana w'intama w'igitambo cyo koswa. Nuko bombi barajyana. Aburahamu agiye gutamba Isaka Imana iramubuza. Bagera ahantu Imana yamubwiye Aburahamu yubakaho igicaniro yararikaho za nkwi aboha Isaka umuhungu we amurambika kuri icyo gicaniro hejuru y'inkwi. Aburahamu arambura ukuboko ngenda wa mushyo ngo asogote umuhungu we. Marayika w'Uwiteka amuhamagara ari mu ijuru ati Aburahamu Aburahamu. Aritaba ati karame. Amubwira ati ntukoze ukuboko kuri uwo muhungu ntugire icyo umutwara kuko ubu menye yuko wubaha Imana kuko utanyimye umwana wawe ikinege. Arabamuyubura amaso arareba abona inyuma y'imfizi y'intama amahembe yayo afashwe mu gihuru. Aburahamu aragenda yenda ya ntama ahitambamo igitambo cyoswa mu cyimbo cy'umuhungu we. Aburahamu yita abantu Yehova yire nk'uko bavugana ubugingo n'ubu bati umusozi w'Uwiteka kizabonwa. Aburahamu yita abantu Yehova yire nk'uko bavugana bugingo n'ubu bati ku musozi w'Uwiteka kizabonwa. Imana niha Aburahamu umugisha ukomeye. Maze marayika w'Uwiteka arongera ahamagara Aburahamu ari mu ijuru aramubwira ati ndirahiye nk'uko Uwiteka avuga ubwo ugenjeje utyo ntunyi umwana wawe w'ikinege yuko no guha umugisha nzaguha umugisha no kugwiza nzagwiza urubyaro rwawe ruhwane n'inyenyeri zo mu ijuru kandi ruhwane n'umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja kandi ruzahindura amarembo y'ababisha barwo kandi mu rubyaro rwawe nimo amahanga yose mu isi azaherwa umugisha kuko wanyumviye. Kandi mu rubyaro rwawe niba amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha kuko wanyumviye. Aburahamu asubiraho abagaragu be bari barahaguruka bajyana i Berisheba ageze yarahatura. Hanyuma y'ibyo abwira Aburahamu bati na Miruka yabyaranye na mwene so Nahori abana. Imfura ye ni Uzi hakurikiraho Buzi murumuna we na Kemueli se wa Alamu na Kesedi na Hazo na Pirudashi na Edilafu na Betueli. Betueli yabyaye Rebeka. Abo uko ari umunani Miruka yababyaranye na Nahori mwene se wa Aburahamu. Inshoreke yitwa Leuma nayo yabyaye Teba na Gahama na Tabashi na Maka.